Mu minsi mike. Nta yindi couple nshaka ko iri kwinjira aha ngaha. Abarimo barahagije rwose, kandi twubahane mu mbabare rwose. Kubera iki se hatura tuburiza iki kwinjira? Mushakisha ahandi mujye. Dushakisha ahandi tujya gute se? Ntabwo twemerewe kwinjiramo hano? Ntabwo ngiye kuzazira amaraso y'abana b'abantu namwe. Kandi muri murajya hese? Ko murajya mu ibagiro? Kuko ari mu ibagiro murajya hehe? Sha, ni za blague za hato nyine, twigendere. Mva mesiye. Hato ushobora gukinisha ibintu byo gushaka kunkubita nkakwiyereka. Ese nguye ko nkukubise ahubwo kuko ndikubwira ngo urashaka kujya mu ruzi rwitikiza? Niba nkubwiye ngo ugiye mu ibagiro, uragira ngo bigende bite? Njyewe nzira amaraso yanyu, nta soni. Sato, bakwirukanye. Bite, ufite ikihe kibazo? He, sha. Koko oya, ntabwo nshobora kubyemera. Mu gahe kangana nk'ako guhumbya, amakarito atatu y'ubukingirizo akaba arashize. Mbese twebwe bitureba iki? Kuki utubuza kwinjira hano? Hari ideni twasize hano tutishyuye? Oya, ama couple y'umunsi mwakabije, mwakabije. Reka, amakarito atatu y'ubukingirizo. Nyine ndakubaza, twe bitureba iki? Siko abana b'abanyarwanda bashiriye hano. Hano ni mu muhenerezo, ni mu gahenerezo, ni hehe hano? He? No, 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 ntabwo bishoboka. Abarimo nabo ubwo namwe no. Hasi ni iwawe ku buryo utegeka abinjira cyangwa Atari batinjira? iwanjye, ariko boss yahasize anyizeye. Ku buryo utubuza kwinjira? Ndababuza nyine. Ako hatunge uratebye, izere tugende. Ariko uyu mugabo bitebera, ariko shobora ubona uri kubona usa n'inyama y'inyoni ahari ukagira ngo wankanga yewe. Kandi reka nkubwire hatu, ushobora kundakaza uzi ngo uri gukina nanjye. Sha, ubwo se ubona urya isahani yuzuye nkarya igice? Boss yansize aha ngaha atanyizeye. Imana imbaza iti: "Hatungi, abo bantu Reka ntabwo." nkubaze ikibazo kimwe hatu. Uza gusaba akazi hano, wari uyoboye ko ari muri lodge habamo ibyumba? Nari mbizi. None se twe biraturebaho iki? Ndetse kuba nari mbizi bivuga ko aya no ahubwo sinzi. Kandi rero wa mugabo we, twumvikane.